Hehehe, niko sha, ninde wakubwiye ngo wicare aho ngaho? Aho ngaho ninde wakubwiye ko hagenewe abantu nkamwe? Niko se wakabiba we, kwicara hano ngaha nise ubigena? Turashize none. Ariko sha, uzi ko ubwo bugambo uri kwivugisha ushobora kubuzira muri kano kanya? Ese ko ndi kumva ubugambo bwakumaze? Nicaye mu nzu ya so, ni inzu ya sogokuru muri batisimu. N'ubundi wowe ufite ikihe kibazo? Ikibazo kirahari kandi gikomeye: kuba waje mu kabari kandi uri umwana, ikirenze kuri ibyo ngibyo ukaba uri n'urukara. Yewe yewe, sawa kazungu we. None se wa mukaritasi we, usibye guhangana, uri kubona asa nkawe wagikarawe? Sawa, gumana inzobe yawe ntawe uyikwatse. Ariko ikibazo afite ni kimwe: kuri kwiburanya ku rukara rwawe, ntabwo uri fier yarwo. Yewe we, mva mwiyame wa mukaritasi, urongera kuvuga ko ndi urukara ndetse no kuri urwo rutwe rwawe. Yuhuhuhu, none se wa muginga we, wagize ngo ubundi wowe urukara warukora? Usibye kuba usa n'urukara gusa, usa nk'amase y'ingurube. Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga.